Noneho aguteye icyuma mu nda, kwihangana byaranze. Mu by'ukuri n'ababeshya igihe ikintu nari ngendeye, nta nubwo nari ngendeye ko bamukubita gusa, ahubwo nanjye nashaka ko nyine bamwica. Oh yes. N'ubwo nyine Makura, ujya wibuka ko uri umuganga? Ndabizi, ariko nyine nanjye kamere yaranteye, ntagije nshaka abantu baramukubita. Waramukubitishije? Ikintu cyambabaje, bamukubitaga ndeba. Mbabaje rimwe na rimwe nyine twahuza amaso nyine nkumva agahinda karanyishe, ariko umwe none nkumva ubugome burazamutse, nkavuga ngo yashatse kwica mwene mama. Ariko ikintu cyambabaje cyane ni uko nari meze nk'umuntu ugiye kwikora mu nda, namba bacishika bugufi imbere yawe. Nanjye ibintu byose yabikoze nabiseshejwe n'umujinya n'uburakari, kandi nawe buri gihe ntabwo wabura umugiranabi musaza wawe umutuza, ariko ndaguhendahende rwose mugire umugisha, umbabarire. Ya Nyambo, icya mbere ngiye ndatunguwe, ntabwo nari nzi ko ibyo byose byabaye, ariko umuntu ashize mu nyurabwenge, icyo gihe twari tutaramenya kiri hagati yanjye nawe, sibyo? Rero nka mushiki wanjye, abantu bagira imijinya itandukanye. Ntabwo nari nzi ko yanatekereza no kuba yakuramo umuntu umwuka, ari umuntu w'umuganga. Ariko rwose Makire, ngenda kubabariye ko ndakumva. None se cyaha dufitanye nta nubwo utabikora, Nyambo agira agatima ke. Nyambo we, please, wumva byarabaye, ariko ntago mubabarire Nyambo, nanjye musabire imbabazi kuko ndi musaza, sibyo? Nta kundi yari kubigenza atarwaniriye musaza. Ibyambayeho byose arabizi, yarandwaje nawe. Ubundi se zisabye zikuye ku mutima, ntabwo ari ku mutima gusa, no ku rwagace no ku mpindura kose. Rwose mubabarire, sibyo? Hasigaye tu Mbambabarire, saba imbabazi no kuri kw'Imana, ntabwo nzabikoze aho cyahuka ntabwo sibye imbabazi. N'ubu ndacyababara mu nda kubuza ibintu ahuze umuntu uguteza ikintu cy'igihungu kingana nk'ikigega kikagutera gukubita ibigumi byo mu nda. Nyambo nyine urumva yabikoreraga musaza we. Ndetse ko n'uwiciye umuntu ababarira, ubu ngubu ntabwo wanjye bimuha. Kandi yari azi ko nawe wifitemo uruhare, rero urumva. Nuko nawe warakojeje gutera musaza. Ntabwo njye namuteye icyuma, cyangwa twari turi kurwana n'irani. Imakire, ndumva ibi ngibi twahindura page, sibyo? Byabaye byarabaye. Igihe sha bizamenyekana kuri tseko nzongera nanjye. Mbabarira, umuhe imbabazi, sibyo? Njye icyo nifuza ni uko tugira umuryango uri hamwe, umuryango ukomeye, sibyo? Ntawe udakosa. Ariko ndi mukuru wawe, wajya wigira gute? Dusinga ibintu utangiye kujya mwangisha ngo ni mukuru wanjye. Nanjye ubu ngubu na papa na mama bari kubireba ko uri kwanga kumpa imbabazi. Please, mumbabarire rwose, tujye hamwe, sibyo? Ari ibyuma, ari ugukubitwa, byarabaye, twese turiho, turi bazima. Icyiza ni uko twamenye icyo dupfana, sibyo? Aricyo dushyira imbere rero, okay? Igikuru icyo dupfa. Cyane rwose. Nyambo, icyuma byari agisida, ndabyibuka, sibyo? Cyarabaye rwose, ndumva. N'abarundi yahita avanga. Ndabakunda cyane, murabizi, kandi sinshaka kubabura. Oya, murahoberana da. Ntiyaduhoberana. Murahoberana Nyambo, rwose dukundane. Agukunda wowe. Makura uzongera kundakaza nzahita Cyane. kwanga. Ubize Makura. Iyi na ntuzongere. Samweli. Uyu ni murumuna wawe. Iyi. Uze ngo iki? Bucura. Samweli se ari hano? Yego. Ninjye ujyanye n'utagira uruzina rumwe. Mwese mugira uwagaheke ngo ni Samuel, nawe ngo ni Makurata na Samweli, ariko twari guhimba. Haramu ryaje karafashwe nyine. Urumva hari umukire uzi yitwa Samweli. Rwose tube hamwe. Ikindi, ndashaka kubasohokana uno munsi, twiyunge biri official, sibyo? Murye icyo mushaka, munywe icyo mushaka, cyangwa se tugende n'aho mushaka. Nimwe. Ariko yamuhobeye gusa, ntabwo yambwiye ngo ndakubabariye. Mbese utekereza ko njye naguhobera, njye nako nakubabariye? Ariko shaka agira Nabonye yabikongoreye se, araza kubikubwira. Nareba duha brochette tutakwebye. Wowe ni n'ukuntu ukunda inyama. Ese ko ushyize mu buzima ngo kuba n'iyanjye urayinya? Aza babwiye niki ko nibo bajyanye, wenda ni prank. Ese Aya humura. Ese wenda. Aya Samu nariyaye sha, ntabwo. Samweli, nta mukire witwa Samweli ni Biri bupfire neza. Samu. Nawe uratangiye. Samu. Ushaka kubisuka? Yego. 50. Umuhinzi uri gukora. None se ibintu nkubwira bitekerezaho? Wabanje ukanyuvuga kure ibyo ndi gusa nkabona kubitekerezaho. Samuel nta. Wabanje kumva ibyo navuze? Tuzongere guhura nta gitambaro mfite mu mutwe, nsutse udusuko nk'utwo, kandi noneho twiza two turusha n'utwo ngutwo. Uri kunyumva? Nawe ngo mama yanjye. Ese ninjye uzagasuka? Nta nubwo ushaka kunsukisha, ushaka kuba imeze gutya mu bitambara. Urayohereza cyangwa ntayohereza? Kuri ya nimero yawe? Yego. Karumva ntabwo bazansuka ntari kunywa akaji, ntarya inzara nyinshi. Niba ngombwa uzanamperekeza unjyane. Yego. Nta kibazo. Ayo marinete yawe ari kumbangamira, yakuremo. Wajya nko kogesha izo makeup. Nta kibazo. Kangugirire mu harya ngo uri gushaka? Wambabariye kuko. Vuga cyane we peti, uri gushaka iki? Wambabariye rwose, ntuzabibwire Samu kuko yahita anyirukana ku kazi, kandi niko kanuni nta kintu nabona na kimwe pe. Ni ukuri untegeke icyo ushaka, ariko ntunyirukanyishe ku kazi ko nta buzima nabona pe, byangora. Kandi bakwirukanye ku kazi, Morgan yakugirira impuhwe, wanagaruka no kumishuma. Umva rero, kwa ko njye nari shitani nkawe, byose mfitemo agatima gatoya k'akana keza, nako igitima kinini ni uko uriya narezwe n'uriya mubyeyi, niwe utuma ngira zino mpuhwe, nawe ubundi yaba atari wandeze nuko yangukorera ibintu bibi. Cye arambabara. Igira hano, igira hano, igira hano, igira ndiwuba ngo igira hano ukaha, igira hano ariko. Nawe uratinya? Ngaho igira hano, igira hano mpampe ikikobwa, igira hano chéri wanjye, ntabwo nakubabaza bambe, kandi ndabivuga. Ngaho igira hano rero, igira hano, igira hano wagize ayo matamara. Ntabwo ushaka agashyi k'urukundo? Igira hano chéri, si wongere kumbabaza, ngakomeza massage hanyuma umwanzuro ni uyu: ntabwo ndi bukwirukanisha ku kazi, ariko kuri fundi simu ukava hano muri uru rugo n'utwangushye twawe twose ukagenda, cyangwa se nkabibwira Samu. Oya, ndagenda nta kibazo. Ntabwo igufwa ryize rigira ikibazo. Wumva naciye muri radiographie nsanga ni imitsi yikanze. Urumva naguye muri rigori bitunguranye. Erezumake n'icyatumye ntanavunika cyane, nari ndi muri siporo n'ubundi amaraso yashyushye, ndiramira nyine, nta kibazo nigeze ngira gikomeye. Ese uwo muntu arimo aratekereza iki? Morgan. Hari ukuntu umuntu arangara, ukabona wenda agiye kurangara muri make. No way, no way, Morgan. Nuko wenda utari uhari ngo ubyirebere n'amaso yawe. Ibaze umuntu ari kuza, nanjye ndi kugenda, ndi muri jogging, noneho agiye kungeraho hafi aba arakase yerekeza mu cyerekezo ndimo asatira. Gusa urambwira uwo muntu nta n'imodoka byibuze yari inyuma yiwe wavuga ati niyakwebye ngo hagiye kuba accident. No wese asatira ashaka kungonga, nanjye mba ndasimbutse ko muri rigori ndi kwiramira nyine, ndi gukwepa. Noneho ikindi cyanantangaje, yageze imbere mbona akuyemo umutwe areba ko wenda hari ikintu mbaye cyangwa se napfuye, wenda simbizi, ahita arakomeza. Kurambura uwo muntu atari afite mission. Ntibakuremo se, wabwira umuntu ngo kugira ngo wabare ngo ishyura. Kugira atazanongera n'undi munsi.